Ntinze gutaha nubwo nshaje, buba bwije. Madamu wanjye Marita, mwiriwe, mwiriwe. Ese uri hehe ko nakubuze? Se ni mwebwe mutware? Ndashaka agatebe ngo nicare, ndumva naniwe. Umbwire amakuru yiriwe mu rugo. Reka. Uze, uri hehe? Nguze nsuhuze ko naniwe, unanzanira agatebe nicare. Nari mpari, ni uko nari mugiye mu turimo mu nzu. Mbese muraho? Madamu wanjye, mwiriwe neza. Wiriwe, wiriwe. Banagiye mu kazi kamperanye. Yewe, Mu rugo noneho byiriwe bite? wanatinze. Nananiwe. Se, Akazi kabaye kenshi. Reka Madamu wanjye. nkuzanire agatebe ubanze ushyike. Munzanire madamu wanjye. Shyika uruhuke mutware, umugongo uba wahacikiye, dore ko n'akazi kanyu kaba kagoye. Ntabwo biba byoroshye. Reka nze hari utwo narindi gukora hano mbanze. Gira icyo undebarebera madamu wanjye, gira icyo undebarebera, ndumva bimeze nabi. Akazi kabaye kenshi, umunaniro n'inzara. Murakoze. Nimwakire. Murakoze. Mubanze. Icyo nkukundira rwose madamu wanjye, umukecuru wanjye arankunda, akunda ibyo nkunda pe. Mbega utuntu yanteguriye uno munsi ukuntu turyoshye we! Ahwi. Ku kazi se mwiriwe mute? Niriwe neza. Akazi kagenze neza? Akazi kagenze neza. Tujya ko numva naniwe cyane. Birumvikana. Ako wakoze. Birumvikana ko rero nubwo nibagiwe, ariko banza usome aka gasomwa, nibura ubanze wumve yuko mu nda hagira ikijyamo, dore hariho n'imbeho, ubundi ubone wajya muri dushe, dore n'amazi yari ari kuri gaze. Madamu, ko numva gashyushye cyane? Reka ndebe agakombe nze ndebe ukuntu nabigenza. Gerageza, ngeragereza vuba rwose kamporeze, ndumva gashyushye, nkashyire mu mbavu, ndumva bimeze nabi. Mbega akazi, mbega akazi! Aha nta kundi nyine. None se ko urubyaro nyine ruba ari uko nguko, ugomba kururuhira bigatinda, ni uko batunaniye. Turuhira urubyaro? Baratunaniye. Ko madamu, tuganire ku Ubona kibazo uko cy'urubyaro. Ubona ukuntu bigize, ubona ukuntu bigize. Ariko se madamu, urambwira ngo uko bigeze, urantura ikibazo cy'abana, mvuye ku kazi nani zagira guhigira abana no guhigira umuryango. Iraho abamarayika bagenda, urumva? Ubundi warangiza ukabona ni njyewe ugiye kuba ikibazo mu bana bawe. Ariko rero twahugiye muri ibyo, usa nk'uwibagirwaho, urumva? Mbwira. Ubwo rero abo bahungu bawe, niba mbikubwiye gutyo ukangurukana nabo, baraza nyine ubwo uzi yego ko noneho wa undi mutoya avuga ikabutura do ipantaro, ariko noneho afite ipantaro aza yayikubitiyemo hano, ariho umukandara ufatiye. Uri kubyumva neza? Madamu, banza usome, banza usome nzu mbwire neza. Soma ko gakoma kararyoshye. Ntaribagirwa, bampamagarire baze hano tuganire. Umva noneho. Bampamagare. Kandi mbahamagare, ndabakura he? Ugize ngo iki? Ndabakura he ko ari byo nkubwira, ko ari byo nkubwira ntubashe kubyumva? Ndabakura he? Kamanze nsome aka gakoma, ndumva ikibazo noneho kigiye kuba ikibazo. Urambwira ngo mbabwire ngo baze. Iki gihe ntabahari. Ubwo se nabahamagara? Sinzi iyo bagiye. Madame. Ntawagiye avuze, urumva? Nabonye bikora baragenda. Ariko nyibutsa ka gatelefone kanjye ntigera nigeze nkaguha. Banza ukigafitemo hano mu Kubera ikoti. nshaje, ubanza mfite ndetse n'amazinda. Sinzi aho waba Kureba. wagashyize. Kubera ko namenya agasaha, nkamenya abana basigaye bageza nijoro, umwe akagira Imana mwese. Se ko mbikubwira ukagira ngo ndakubeshya? Madamu, ndebera Ngaho hano wowe. reka. Niba ukireba neza umbwira isaha, ngenda ndabona ntareba neza. Ndebera Si umbwire. ubwo ndabona Wowe urahareba? Ndabona ari 3:30. Abana batarataha iki gihe? Oya, nibo babaye abagabo. Mbese madamu, bagiye ryari? Wari ubonye ari sangahe? Ngiye ko ntabyumvishe neza. Ndabona. Ari 3:30. Izo saha zose bakaba batarahagera? Siko naringize ngo urambeshya ku isaha. Yego, ubwo Ariyo ubona mpamvu ukora nkubwiye ngo ngera urebe. Ubwo ubona ukora akazi rimwe na rimwe ukarara, nakubwira ngo abahungu bawe baraye iyo ngiyo cyangwa se bankinguje 8:00 z'ijoro, ukagira ngo Siko ndakubeshya. nari nzi ko ari urwenya uri gutera. Reka reka, mbona aribo babaye abagabo muri uru rugo, ntibakiri abana. Urubyiruko rwose tuzarugenze gute? Najyaga nkurenganya, none n'izi saha baba bataragera mu rugo. Ahubwo ndumva hari ukomanze, reka njye Simbuka urebe ko kureba. ari bubanzanira hano tuganire, bacyahe nk'umusaza, nka se wababyaye, be kuzaba bagusuzugura. Kambe nisomera aka gakoma. Ndabona ari Domiyani nihuje. Karanaryoshye. Ariko Se mada, eh. witonganya wabaye. Niko Domiya, aya masaha nayasanga. Madamu. Ese iyo ubona Madamu. Iswa aza akagera mu rugo kare, wumva ari wowe waje kumusimbura muri uru rugo cyangwa? Erega mama ari wanjye rero ikintu cyabiteye dore ni iki rwose. Nari nagiye muri bidi, mama wanjye, ntabwo nakubeshye, nari nagiye muri bidi. Wavuye hano ubimbwiye? Ese murumuna wawe yaba ari ko mwajyanye murumuna wawe? Ariko mada. Murumuna wanjye. Ndakumva erega uyu mwana yarananiye nawe rwose, umva reka. Ukiduherukana. Na Damiyani. Mubwira aza hano tumucyahe, iki gihe uzi n'isaha zo gutaha mu rugo. Naza bikubwira aho yari ari, kuko njye ndumva, umva mana yanjye, biragoye. Naza aze hano yicara hano Dore tumucyahe. nguyu, dore Icara nguyu. hano sha, icara hasi, hasi. Hasi. Icara hasi. Dore Icara hasi. nguyu. Umbwire Dore uburyo nguyu. Izi saha ni sangahe? Izi saha ni sangahe? Oya, papa, nari nagiye muri bidi. Izi saha ni sangahe? Sangahe? Mbwira, ni sangahe? None se ndabona Sangahe? Vuga wididimanga, sangahe? Amasaha ni amasaha rwose, natinze ariko Yamuteye ntabwo. isoni, mwihorere. Ngo wari wagiye mu Yamuteye biki? isoni. Wari wagiye mu Nari nagiye muri bidi y'abandi banyeshuri. Bidi se noneho ni ibiki, mwakagira Imana? Ni ikirori nyine. Bada, ibyo bintu urabizi? Ni ikirori nyine abanyeshuri bakoresha bityo ngusobanurire. Ikirori kikwemera gutaha izi saha se? Nageze mu rugo. Nyine kubera twari tugiye gutandukana n'abandi Uru banyeshuri. rugo ufite Nyine inshingano hanyuma- bwoko ki? Oya, mbwira, mbwira, urugo ufite inshingano bwoko ki? Oya, nta nshingano mfite. Mfite amakuru ko Ni mama umwana wanyu ariko. musigaye mumusuzugura, iyo nagiye Mama, kukazi ngenda mumusuzugura. gusuzugura. Dore uyu yagerageza. Ayo makuru arahari. Ariko Njye ntabwo sinzi. nsuzugura. Bata, uri Noneho kumuvuga. Ni izina ry'Imana. Reka mubwire. Ntabwo nsuzugura, Uyu papa. nguyu yagerageza, Ni ariko ukugerageza, noneho ni ukugerageza. sinzi Ni ibyamwaye. ukugerageza. Satani ni Ni ukugerageza. umugome. Ni ukugerageza. Nagerageza kuko nshoboye. Bivuze ngo ntiwabikoraga, ahubwo wageragezaga. Dore Nageragezaga, ariko- bagiye Usanga Ariko utasangaye. sinameze neza. Usanga Bagiye utasangaye. n'amazi. Usanga utasangaye. Natahaga na 1:00. 1:00 za nijoro. Nabaga nageze Ukora mu iki mu rugo? Eh? Ukora iki mu rugo? Nzi si ukuvoma amazi hano muri runo rugo. Iyo yagiye nyine turavoma. Se murumuna wawe ari? Muheruka mu kanya nyuma mu kanya yari ari muri bedi. Mwari muri kumwe? Twigize guhura Yari mu ari kanya. he? Yari ari- Yagiye muri bedi. Uzi ko musigaye musuzugurana? Aya matwi yanyu atumva, aya matwi yanyu atumva. Iya, papa, Ubundi ubona uzavamo umuntu w'umugabo? Nza. To, haguruka, mva mu maso, agira vuba. To. Madamu, tuzabakorera icyo aba bahungu bawe ko mbona bakundana? Yewe, nsigaye narumiwe. Ariko se wa wundi mutoya we arataha ryari? Reka Ko uriya we ibisimba bizamurira ku nzira. None se Cyangwa se asanzwe ataha bwije cyane? wumve bavuga ngo mwene naka, ariko se bazabibwirwa n'iki abafite ikimuranga? Ntabwo mbizi. Aba basore bacu ko mbona Ntabwo bagiye mbizi. kutunanira koko. Sinamenya, hari igihe tuzumva batubwira yuko ibunyanaka hari runaka. Ese Sinamenya. madamu barataha? Ibyo ni ibigutunguye. Mama, ibiryo byahiye. Ibiryo Narangije byahiye? kubiteka neza, byahiye. Genda uzane hano nyine, ubanze uzane ka kameza tunabirira aha, ntabwo twinjira mu nzu. Yego, murakoze kabisa. Genda uzane akameza hano, ubundi ubizane. Ndakumva. Umazemo igihe. Reka, narashize, ubona njya sinshyire ku nzoka, ukabona ndiho nduma, se ubona yuko hari indwara yindi ivuza ntuba wahashye. Mama. Ndakumva. Nimwakire muryoherwe kandi. Yego, urakoze. Madamu. Ariko se koko ubu murumuna wawe koko ubu ngubu noneho? Nta muhungu, nanjye sinzi ibintu arimo rwose, namusize muri beti arabetinga, sinzi n'aho ayakura. Madamu. Saa muryoherwe. Madamu. Ese iki Genda kibazo cy'abasore ugaburire bacu n'abo turakigenza gute? Abo barumuna bawe. Turakigenza gute? Ahaha, wowe kabyara we, birakoye. Njyewe byarandenze, uracyabyitiranyi ubwo ngubwo, buretse uraza Madana, nari nibagiwe, urakoze kunyibutsa, ngaruriye aka kantu. Ntuhari. Kaga uze kumva kureba ndasoma. igihe umuhungu wawe atahira. Karame, Karibu ndakumva, ku madamu meza. wanjye. Karibu ku meza. Ku meza se? Reka twirire. Ku meza se? N'ubundi. Madamu wanjye, nubwo ntumira ku meza, ngira ngo mfite umutima wo kubirya, ko mfite agahinda katoroshye. Yewe rero, nta cyambuza kwirira, naramenyereye dore. Madamu wanjye, ndamira ntibigende. Ubu koko abana bacu bageze iki gihe batarataha? Urabara iki? Mfite agahinda kuko umwana wanjye ataragera, ntabwo nakongera gukora mu ibiryo umwana wanjye ataramubona hano. Reka reka. Nge rero ngomba kubirya, niho hahandi naramenyereye. Umva, ndabizi ko na saa 8 ari amaraso bukomange. yanjye ataragera hano, umwana wanjye ntamubona sinakongera kurya. Reka reka, nta kibazo bigutera kuba umwana adahari? Dore wafunguye, ntabwo wumva. Ntabwo mwumva ko Ariko se ari wa muhungu wawe? Iryo jwi Ijwi se uri kuryumva ko ari None se irye? ko Ntabwo ryari? wumva, wafunguye. Nuko sigaho. Tambuka, barakubona, uba wahanyuze, ntabwo hakinze. Bwira, nuko sigaho avuga. Ntabwo umwumva? Eh? Ntabwo umwumva? None se Ngo yabaye? baranamuraza hanze. Yabaye? Avuye ku kazi, buriya araje akakubwira. Mera uri kurya se? Eh? Egera. Jombo, jombo. Viye waje se? Nta soni. Jombo, Izi saha ni sangahe? Izi saha ni sangahe? Isaha, Izi isaha, saha ni isaha sangahe? ntabwo ari ngombwa, Ni viye. sangahe? Ase wageze Uru rugo n'aharyamye? ni urwande? Hmm? Uru rugo ni urwande? Ni urwawe ariko, viye. None se niba ari Ni urwawe. urwanjye, ushinzwe gutaha, njye natashye kare ugataha nyuma yanjye. None se viye, ntabwo nari nzi kuri bunaze buriya, Niko ariko noneho uzi ko nataha mu rugo iwanjye, ntabwo nataha. Ah, viye, si viye, viye se watinye. Tambuka, Eh? tambuka uhagarare hano, tambuka uhagarare hano, gira vuba. Viye, viye, Tambuka nawe gato. rero, viye, nawe. Pfukama hasi, pfukama hasi. Viye, njye ntabwo mfukama. Reka mpamagare mukuru Njye wawe mfukama, aza uziko no ku kumufasha. ishuri Madam, ntapfukama. hamagara mukuru waza amufasha. Ariko ibyo Domiya. gupfukama, reka reka nabi. Damiyani. Karame, karame mama. Enda ngwino hano iswa. Abana barananiranye, ni uko yabaye. Ese we wageze sha, nawe uri indaya ariko wowe. Damian. Karame, karame. Uyu murumuna wawe ndagira ngo umufate muhane. Yabaye umusore. Baramuhana. Umuhane. Umuhanire. Umva rero, reka nkubwire, nubwo unduta ntabwo Wereka maze nkubwire. Oya, winankoraho, reba reba icyangwa. Singukoraho, singukoraho. Aba bana bacu tuzabagira. Ca hano, ca hano rwose. Tujyanye hehe kandi? Mbese mubwire, urumva si uri umuntu mukuru, ndabizi, njye ni grand frère wawe, urumva nawe nubwo uri petit frère, nawe gera umukecuru umusabe imbabazi n'umusaza, urumva? Kuko urabahemuza cyane rwose. Genda ujye imbere yabo, wicishe bugufi, urumva, ubasabe iki? Imbabazi, sibyo? Ibyo bintu uri kubyumva? Genda n'umutima mwiza, ubasabe imbabazi, ubabwire ko utazongera gutaha ibicuku biniha. Ndakeka ko ababyeyi bacu ni abantu beza, barakubabarira. Burya umubyeyi wese wese, bantu ubundi bantu b'abahungu mutinyuka mukanga kubaha ababyeyi banyu, umubyeyi yakuvuma ugasanga urimo urangara. Kandi umuvumo ngo urakurikirana. Ih, wagukurikirana, umuvumo ni mubi. Ambasaba imbabazi, ariko ndumva nazi. Pfukama imbere yabo, ubasaba imbabazi, sibyo? Pfukama imbere yabo. Ibi ni ibiki wambaye? Ibi ni ibiki wambaye? Kuramo ibi bintu, kuramo. Papa, nari kugusaba imbabazi. Kuramo, gira vuba, kuramo. Vanemo. Unsaba imbabazi uteze ibitambaro mu mutwe? Ubwo yabaye umukobwa, ntimwumva? Kuramo, kura yababa we. None nari ntarareba, ndumiwe. Ibi ni ibiki biri ku mutwe? Ibi ni ibiki? Papa, utu ngutu. Ese iyi misatsi ni bwoko ki noneho? Utu nyine ni utw'ikiza. Papa, rwose ibi yari asanzwe abifite. Ibi bintu ni ibiki? Ariko mu mubabare azabyogosha, azabikuraho. Ibi bintu ejo ntabwo nshaka kubibona, ibi bintu ntabwo ejo nshaka kubibona. Papa, n'umusatsi washaka kuvaho. Ibi bintu ntabwo nshaka kubibona. Uzabikureho nawe, nimba bavuze ngo Yarafure umusatsi. Ejo sinzongera kubibona, ubu burije, ejo sinzongera kubona ibyo bintu ku mutwe wawe. Byumve. Ko numva se, ko numva muri kungora ko? Ntabwo uzabikuraho. Uko babikubwira ariko ubivuga. Ntabwo ibintu uzabikuraho, ibi bintu biri ku mutwe ntabwo uzabikuraho. Ndakubaha bitewe n'ukuntu mwubaha. Ujye nabi uzabikuraho kubera umubyeyi, bikureho, maraho. Nzabivanaho. Ababyeyi bahorana imbabazi, ndakubabariye, nzongera kubona utagira Oh, icumu. mbega ibintu byiza! Uzahita umvira mu rugo rwanjye, uzaba ukuze ujye gushaka Ababyeyi ni urwawe. abantu beza, tujye Ndakubabariye. tububaha. Urakoze rwose mama, nawe ngusabye imbabazi. N'ipantaro wambara igeze hasi, uyizamura wambara izamuye. Uzi ko wari ugiye Genda. wari ugiye kubicibwa mwana imbere, uzavuge ngo mukuru wawe singugiriye inama. Nagize uburangare, sinagufasha ngo turere abana bacu, bari banciye mu myanya y'intoki. Ubonye uriya muto w'ukuntu yari yarabaye. None se ko nabikubwiraga ntubyumve? Oya, Nyine ubu nafashe mfasha. umwanzuro, ngiye kuzamufasha Kuko turere uburere si abana. ubw'umuntu umwe. Ngiye Urumva? kuzamufasha rwose. Hanze Ariko aha baba hagati aho bafite ndananiwe, abandi ndananiwe, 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 Utigeze ndananiwe. unanarya naho umuboneye Oya, nkaba ndananiwe mbona madamu. ugize. Icyo nshaka ubu ni ukuruhuka. Harashashe, ariko ndumva nta kindi kibazo gihari. Ariko se ntabwo ujya kumfumbata nk'umuntu tudaherukana ko nari Reka maze igihe nze mu kazi? Reka nze nanjye mbanze nandurura ibi ngibi, Ubwo- ndebe no mu gikoni uko abana Ugire vuba babigenje. ubanguke madamu, ugire vuba ubanguke. Eh, Ndumva mfite ndaje. imbeho nyinshi, ubanguke rwose. Yego.